ndetse n'ibindi binini bishobora kuba bizaba mu gihugu cyacu cyangwa se birebana n'igihugu cyacu ariko bishobora kuba byanaba inyuma y'igihembwe cya mbere. Nk'uko mubizi rero uyu mwaka ushize by'umwihariko mu gihembwe cya nyuma mu Rwanda twagize ibikorwa byinshi birimo inama mpuzamahanga twakiriye birimo inama mpuzamahanga yarebanaga n'uburinganire bw'abagore n'abagabo the Global Gender Summit yateraniye mu Rwanda ikaba yaritabiriwe n'abashyitsi batandukanye barimo by'umwihariko na President wa Mozambique. Twagize kandi n'inama mpuzamahanga kuri SIDA n'izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina muri Afurika. Iyo nama yari inama nini yageze twagize abashyitsi barenze 500 muri iyo nama yonyine. Mu by'ukuri iyi nama niyo navugaga President Felipe Nyusi wa Mozambique yitabiriye ndetse n'abashakanye n'abakuru b'ibihugu bageze kuri 5. Iyi niyo nama igiye SIDA niyo President wa Mozambique yitabiriye. Twagize kandi n'indi nama nayo nini yitwa Kusi Ideas Festival nayo yitabiriwe n'abayobozi b'ibihugu barimo President Felix Tshisekedi wa DRC ndetse na umukuru wa African Union Commission Musa Faki Mahamat yarayitabiriye n'abandi batandukanye b'abayobozi ku rwego rwa Afurika. Ndetse twagize ni igikorwa mpuzamahanga kijyanye no kurwanya ruswa, igikorwa cyari kiyobowe cyangwa se umushyitsi mukuru twari dufite muri icyo gikorwa ni umuyobozi wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, niwe ni Qatar mu by'ukuri itegura kiriya gikorwa. Icyo gikorwa nacyo cyarabaye cyaritabiriwe kandi cyagenze neza, kandi nkaba nakwibutsa ko no kugira ngo twakire inama nk'iriya gikorwa nka kiriya twakwibutsa ko n'u Rwanda ari igihugu kizwi mu bijyanye no kurwanya ruswa, kikaba gihora kiza mu myanya y'imbere mu bijyanye n'ibikorwa byo kurwanya ruswa. Icyo rero nacyo ni igikorwa mpuzamahanga twakiriye. Ikindi bitarebana n'inama mpuzamahanga, twagize inama y'igihugu y'umushyikirano nk'uko bisanzwe buri mwaka. Ibi byose akaba ari ibikorwa byagenze neza, kandi ariko tukaba dufite n'ibindi biteganyijwe mu gihe cya vuba. Hari inama y'ishoramari ihuza Afurika n'igihugu cy'Ubwongereza izabera London mu kwezi kwa mbere. Hari inama z'umuryango wa Afurika yunze ubumwe African Union Summit izaba mu kwezi kwa kabiri. Dufite n'inama y'umuryango wa Afurika y'ibihugu bya Afurika by'Iburasirazuba East African Community Summit, nayo turateganya ko yaba mu mpera z'ukwezi kwa kabiri. Muzi ko u Rwanda muri iki gihe ari rwo ruyoboye uyu muryango. Muri iyo nama rero niho tuzahererekanya, noneho Kenya akaba ariyo iyobora uyu muryango. Ariko angana kwibutsa ko no mu kwezi kwa 11 kwezi k'Ugushyingo habaye inama y'abaminisitiri y'uwo muryango w'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba, ndetse haba n'inama ijyanye n'ishoramari n'ubucuruzi muri uyu muryango. Ibindi bikorwa bitandukanye biteganyijwe mu mwaka uri imbere, navuga inama ya Commonwealth izabera mu gihugu cyacu muri kwezi kwa 6. Ni inama nini ihuza ibihugu byose bigize uriya muryango wa Commonwealth, ni ibihugu 53. Akaba rero ari inama nini twatangiye no kwitegura, tukaba tuzagira n'umwihariko wo kugira icyo tuyivugaho ku buryo tuvugaho ku buryo bwihariye. Ariko hari n'ibindi bikorwa bya siporo tuzateganya Tour du Rwanda tumenyereye isiganwa ry'amagare, hari imikino
muzi ya basketball yabereye mu Rwanda ibyo nabyo ni ibikorwa bindi bizakomeza kandi ikiciro cya nyuma cy'irushanwa rya basketball kizabera mu Rwanda nanone mu kwezi kwa gatatu kuri mwaka wa 2020 ibyo byose ibyo ni bimwe mu bikorwa by'ingenzi byabaye mu gihembwe cya nyuma cy'umwaka ushize nkabana nababwiye bimwe mu bikorwa biteganyijwe muri uyu mwaka uri imbere ari bizabera hano mu Rwanda cyangwa se ari bizabera n'ahandi ariko u Rwanda ruzitabira hari n'inama y'ishoramari mu bihugu by'ibiyaga bigari na izabera mu Rwanda mu gihembwe cya mbere cy'uyu mwaka utangiye ibyo byose ni ibikorwa binini kandi bifite akamaro ari ku iterambere ry'igihugu cyacu ari no mu bijyanye no gu n'umubano n'ibindi bihugu ibyo byose byo tugomba kwakira turabyitegura izo nama turazitegura n'ibikorwa bitandukanye ibyo tugomba kuzagiramo uruhare bizabera ahandi nabyo twatangiye kubyitegura kugira ngo tuzatangemo umusanzu wacu ikindi nashaka kubabwiraho n'ibijyanye n'umubano n'ibihugu duturanye ngira ngo muzi ko amaze iminsi hari ibibazo bivugwa hagati y'u Rwanda na Uganda ibibazo by'abaturage b'u Rwanda bagiye bafatwa bagafungwa ku buryo mu by'ukuri bunyuranyije n'amategeko kuko nta kibabaga baregwa usibye gusa kuvuga ko babaga bari mu bikorwa by'ubutasi ariko nta nubwo byigeze bigaragazwa ngo byabibahame habaye rero amasezerano ya Rwanda aho igihugu cya Angola igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byahuje u Rwanda na Uganda hari amasezerano yasinywe yagomba gushyirwa mu bikorwa akurikira kugirwa n'inama zitandukanye imwe yabaye mu Rwanda indi bera Kampala ariko iyabereye Kampala iheruka ngira ngo murabizi ko ntacyo yagezeho iyo nama ntacyo yagezeho kubera ko impande zombi zitashoboye kugira icyo zigaragaza cyerekana intambwe yaba yaratewe mu gushyira mu bikorwa ariya masezerano iyo niko byagenze ariko muzi no ku itariki ya 29 z'ukwezi gushize ukwezi k'Ukuboza hari intumwa yihariye perezidenti wa Uganda yohereje ahereza mugenzi we w'u Rwanda izana ubutumwa mu by'ukuri butanga icyizere ko ibibazo bishobora kuba bigiye gukemuka hagati aho ngaho mwanamenye ko hari abanyarwanda 9 bari bafungiye muri Uganda barekuwe turibwira ko ubu bari mu nzira baza tukaba twizera ko ari intangiriro yo gushyira mu bikorwa ari amasezerano ya Rwanda kugira ngo ikibazo gikemuke burundu ari amasezerano ya Rwanda ntabwo ari bari abanyarwanda 9 gusa bagomba kurekurwa n'abanyarwanda bose bagiye bafatirwa muri Uganda ni benshi nta barenze ijana abo bose turizera ko ubwo byatangiye n'ibindi bigiye gukurikira bakarekurwa ikindi kandi hari n'ibikorwa byaba bitandukanye by'abakorera Uganda bashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda ibyo nabyo biri mu masezerano ko nabyo byagomba guhagarara ibyo byose turizera ko bigiye gukurikirana bigakemuka natwe ku ruhande rwacu nk'u Rwanda tukaba twiteguye gukora ibitureba uko ibyo byose nibimara kujya mu buryo tukabona ko abantu barekuwe tukamenya ko nta munyarwanda ugihohoterwa mu gihe abahariya cyangwa se yagiyeyo birumvikana ko ibyerekeranye n'urujya n'uruza rw'abantu hagati y'u Rwanda n'u Rwanda bizaba byoroshye bizongera bigende neza ndetse twiteguye no kuba twamenyesha abanyarwanda icyo gihe ko nta mpungenge zo kuba bajya muri kiriya gihugu nk'uko byahoze mbere y'ibiriya bibazo ibyo byose bizakorwa nanone bishingiye ko tubona neza ko ibibazo bigenda bikemuka ko abantu bakomeje kurekurwa kandi turavugana na Uganda nanone kugira ngo ibyo byose tumenye ko hari gahunda yo kubirangiza hanyuma natwe dukore ibitureba
tubashe kuba kwagira ibyo dushingiraho kugira ngo tubwire abanyarwanda ko nta mpungenge zihari noneho bashobora kwisanzura bakagenda Uganda nk'uko bajyaga bahagenda. Ibyabaye rero byo kurikora bariya abanyarwanda icyenda ni intambwe nziza dushima, ariko ntabwo ikibazo cyarangiye. Twibwira ko ikibazo cyatangiye kugenda gikemuka, dutegereje ibindi bikorwa bizakurikiraho kugira ngo natwe tubone icyo dushingiraho tubwire abanyarwanda ko nta mpungenge tugifite z'uko bashobora kwambuka bajya muri kiriya gihugu. Icyo nashaka kugarukaho kuri ibi ngibi hari bijya bivuga ngo twafunze umupaka. Mu by'ukuri icyakozwe ni ukumenyesha abanyarwanda ko hari impungenge z'uko bagiye muri kiriya gihugu bahohoterwa, kuko ariko byari bimeze. Twabagiraga inama y'uko badakwiye kujyayo kugira ngo badahohoterwa. Ibyo rero nibyo n'ubundi tuzakora mu gihe tuzaba tubona ko izo mpungenge zavuyeho, tuzabitangariza abanyarwanda. Naho ubundi gufunga umupaka, ngira ngo uwaba yafunze umupaka uwo ari we wese n'uwo yaratangiye guhohotera abawambutse bagiyeyo kandi bagiyeyo mu buryo buzwi. Ibyo ngibyo rero nagira ngo mbikureho, nta mupaka ugeze ufungwa. Twagiriye inama abanyarwanda kugira ngo bagire umutekano wabo be kugira ibibazo bagira mu gihe bagiye muri kiriya gihugu, kandi twari dufite ibyo dushingiraho. Tuzabona ibindi dushingiraho bizatuma noneho tubamenyesha ko nta kibazo. Ku bijyanye n'umubanire w'u Rwanda n'u Burundi, mwumvise mu minsi ishize ko twagiye duhura n'ibirego hirya no hino by'u Burundi bivuga ko twabateye, ariko ntabwo ari byo. Ntabwo u Rwanda rwigeze rutera u Burundi, kandi n'ababivuga nta kimenyetso na kimwe bigeze berekana. Nkaba nabibutsa ko ahubwo ku ruhande rwacu hari ibikorwa by'iterabwoba byagiye biba mu gihugu cyacu mu bihe bitandukanye, kandi bikagaragara ko ababikoze ari abantu bari baturutse i Burundi cyangwa se bahungiye nyuma yo gukora ibyo bikorwa mu gihe ingabo zacu zabarwanyaga. Tukaba dufite n'abafashwe muri ibyo bikorwa bafunze, kandi batanga ubuhamya bwose bw'uburyo u Burundi bwabafashije mu gutegura ibikorwa byabo no kubishyira mu bikorwa. Ibi birego rero bimaze iminsi duhura nabyo ahantu hose tugiye mu nama, ariko turabisobanura. Ntabwo ari ukuvuga gusa ngo u Rwanda rwarateye, hagomba n'ibimenyetso, hagomba no kubyerekana. Naho ubundi ibibazo byose bibaye muri kiriya gihugu byose kuba byakwitira u Rwanda ntabwo ari byo. Twebwe dufite ibyo dushingiraho kuko dufite abantu twafashe babisobanura, dufite ibitero byabaye mu bihe bitandukanye, byose birahari. Ariko ku birebana n'umubano wacu n'u Burundi nta cyahindutse. Twebwe nk'igihugu twifuza kubana neza n'ibihugu duturanye, twifuza kubana mu mahoro, ndetse twifuza no kuba twakora ibikorwa by'ubutwererane n'u Burundi. Ni kimwe twizera ko nabo igihe kizagera bakabyumva tukajya muri uwo murongo. Ariko nashaka gusobanura ko nta bikorwa byo gutera u Burundi byigeze bikorwa biturutse ku butaka bw'u Rwanda. Ku birebana na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, umubano ni mwiza. Umubano ni mwiza, nahoze mvuga ko abakuru b'ibihugu baragenderana. Perezida Tshisekedi yamaze kuza hano inshuro zirenze ebyiri. Perezida wacu nawe yigeze kujya muri Kongo. Muri iyi minsi haravugwa cyane by'umwihariko ibikorwa by'ingabo za Kongo byo guhashya udutsiko tw'inyeshyamba zakoreraga mu burasirazuba bwa Kongo. Nyinshi muri zo mwenetswe udutsiko twinshi muri two twari turimo Abanyarwanda, kandi bagamije no guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ingabo rero za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zakoze ibikorwa byiza, zishe benshi muri abo
harimo n'abayobozi b'utwo dutsiko kandi hari n'abanyarwanda bamaze gutahuka bari bagize cyane imiryango yabo ngabo babaga muri turadutsiko twabashakaga guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ubu tumaze kwakira abantu bageze ku 1919 bakomoka muri muryango yabari abarwanyi bagiye bicirwa muri Kongo cyangwa se bagafatwa bakoherezwa mu Rwanda. Abo bari mu nkambi ya Nyarushishi baritabwaho mu buryo bw'ubuvuzi, baritabwaho mu buryo bw'imibereho yabo, ariko kandi bakanakorerwa gahunda yo kugira ngo bazabashe gusanga abandi banyarwanda babashe kugira ubushobozi bwo kwibeshaho. Ariko bamaze kwigishwa, murumva abantu babaye muri ariya mashyamba n'inyigisho mbi zigamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda, ingengabitekerezo ya Jenoside n'ibindi. Ni abantu n'ubundi asanga gahunda yihariye yo kwigisha bene bariya kugira ngo babasobanure na gahunda igihugu kirimo aho bigeze, nibajya iwabo aho bakomoka bazabashe gukomezanya n'abandi banyarwanda mu gushyira mu bikorwa gahunda z'igihugu. Muri ibyo bikorwa byo muri mu burasirazuba bwa Congo hari abarwanyi bagera kuri 362 nabo bagaruye mu Rwanda, nabo bafite gahunda yabo yo kugira ngo bigishwe hanyuma bazasubizwe mu buzima busanzwe cyangwa se mu buryo butandukanye niba basubira iwabo aho bakomoka, niba hari abakurikirana mu ibyaha ibi n'ibi, ibi byose ni bigomba gukorwa kandi hari inzego zibishinzwe, niyo gahunda iriho birakorwa. Ikindi navuga ni impunzi twakire zituruka muri Libya. Kugeza uyu munsi tumaze kwakira abantu bagera kuri 366 bavuye muri bariya bari muri mu nkambi zo muri Libya, ariko bari baragiyeyo baturuka mu bihugu bitandukanye bya Afurika bafite gahunda yo kwambuka bajya ku mugabane w'i Burayi. Abo barakiriwe mu byiciro bitandukanye, nabo bafite uburyo bagenewe bakirwa. Iyo gahunda nayo iracyakomeza. Ngira ngo muri rusange navuga ibyo, ariko mu bikorwa nahereyeho hari bimwe ngira ngo umuntu yagarukaho. Mu byo twishimira twakwishimira n'uburyo ubukungu bw'igihugu bwazamutse muri amezi ashize. Muri igihembwe cya nyuma cy'umwaka ushize ubukungu bw'igihugu bwazamutseho 11.9%. Ni ikintu gishimishije. Ibyo bikaba byaraturutse by'umwihariko muri za serivisi ndetse no muri sekta y'ubwubatsi. Ibyo ubukungu bwagenze neza. Ikindi navuga mu buryo bw'ibikorwa remezo, nakwibutsa ko muri icyo gihembwe ariko twatashye Kigali Arena, iriya nyubako ikorerwamo imikino. Twatashye kandi na Carnegie Mellon University. Ibyo akaba ari ibikorwa bizagira uruhare rukomeye mu guteza imbere siporo, uburezi ndetse n'umuco. Ibyo byose ni ibikorwa twakwishimira kandi byagize n'uruhare mu izamuka ry'ubukungu navugaga. Indi makuru umuntu yavugaho ngira ngo nababwira ko twishimira ko mu gihugu cy'Ububiligi habaye urubanza rwitwa Fabien Neretse, wagize uruhare rukomeye muri Jenoside hano mu Rwanda. Akaba yarakatiwe n'inkiko zo mu Bubiligi imyaka 25 y'igifungo. Tukaba rero dushima ibi bihugu bikomeza kugira uruhare mu gukurikirana abakoze Jenoside, bakaba bakurikirana bagakatirwa cyangwa se bakaba babohereza mu Rwanda bagacibwa imanza. Ibi numva muri rusange ari byo bikorwa bigaragara byaranze igihembwe cya nyuma cy'umwaka ushize, ndetse nkaba nababwiye no ku bindi biteganyijwe
haba mu gihembwe cya mbere cy'uyu mwaka ndetse n'ibindi bikorwa tuvuga binini bizaba nyuma ariko igihugu cyacu kizageramo uruhare ibyo rero ndumva ari ibyo ngira ngo twaheraho tukabaha n'umwanya namwe mukaba mwagira ibyo mubaza bishingiye ku byo navuze cyangwa se ibindi hanyuma tukaganira kugira ngo dutangire uyu mwaka tuzi uko igihugu gihagaze kandi tuzi n'ibikorwa biteganyijwe imbere aha ngaha tubwibwira ko muzagiramo uruhare nk'itangazamakuru mu buryo bwo kubimenyekanisha ariko no mu buryo bwo kubimenya namwe ubwanyu kugira ngo mubigiremo uruhare rusesuye ni byiza ko muba mu ba mbere mu kubimenyeshwa murakoze nasubiza ijambo murakoze turakira ikibazo kimwe kimwe ku munyamakuru umunyamakuru arivuga izina avuga igitangazamakuru akorera hanyuma abaze ikibazo turahera muri kino gihande murakoze nyakubahwa minisita nitwa Jean de Dieu Kanijabo nkorera TV One na Radio One ndashaka ko mugira icyo muvuga kuri bamwe mu banyapolitike bo muri Congo ndetse nabonye hatangiye kwiyongeraho na bamwe mu bagize Kiliziya Gatolika basaba ko kugira ngo umutekano uboneke mu burasirazuba bwa Congo ari uko kiriya gihugu cyagaba intambara ku Rwanda bakaba barwomeka ngo kuri Congo hanyuma munatubwire niba izi mpunzi zaturutse mu gihugu cya Libya hari ibihugu byari byaremeye kuzakira byo ku mugabane w'Uburayi niba hari icyiciro cy'ababa baratangiye kujya muri ibyo bihugu murakoze turafata ikindi kuri uru ruhande murakoze minisita nitwa Philbert ngira inama nkorera igihe.com ikibazo nashaka kubaza mukanya mbore muri press conference yabereye muri Uganda ku irekurwa ry'abanyarwanda 9 mwari mumaze kutubwira minister Sankutesa yavuze ko irekurwa ryabo rijyanye n'ubutumwa intumwa ya Uganda yazaniye president w'u Rwanda twifuza kumenya ubwo butumwa mwatubwiye butanga icyizere mu byukuri ni igihe cyari kirimo ikindi cya kabiri muri iyi minsi muri iyi minsi ku isi muri rusange hari ibibazo bitandukanye by'umutekano biturutse kuri ku mujenerali wo muri Iran uherutse kwicwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika hanyuma ibihugu bitandukanye byakunze kuri byagiye biburira abanyamerika aho bari hatandukanye ku isi ku mutekano ushobora kuba uti ku bibazo bashobora guhura nabyo by'umutekano nk'abanyamerika bari mu Rwanda ni igiki mubabwira murakoze Question from this side. Bonjour Monsieur le Ministre, je suis Laure Poulard de RFI. Je voudrais, si possible, vous entendre sur deux points en français. Je suis désolée, je vais peut-être vous demander de vous répéter. Donc, premièrement, il y a eu plusieurs voix en RDC, dans l'opposition et dans l'Église, qui ont parlé ces dernières semaines d'un plan de balkanisation, même d'une invasion de populations des pays voisins. Donc, le Rwanda est pointé du doigt. Donc voilà, d'abord, quelle est votre réaction à ça et est-ce que ça peut mettre en péril les relations qui ont l'air d'être bonnes en ce moment entre le Rwanda et la RDC? Et ensuite, très vite si possible, quelle est votre stratégie pour la normalisation des relations avec l'Ouganda ou en tout cas pour l'apaisement? Merci beaucoup. J'aimerais commencer par la dernière question pour ne pas pour faciliter le mélange des langues. Je vais d'abord répondre à la question de la journaliste de RFI. En ce qui concerne les déclarations des politiciens, des hommes d'église, de certains hommes d'église de la République démocratique du Congo sur un plan de balkanisation de la RDC, je dirais tout simplement que c'est des propos irresponsables et infondés. Il parle d'un plan de balkanisation, on ne sait pas, il ne donne aucun détail sur ce plan. Et je pense que c'est une obsession, mais c'est une obsession dangereuse dans la mesure où il s'agit de créer un certain malaise entre les deux pays.
C'est une attitude de certains politiciens, maintenant aussi des hommes d'église qui font un peu dans la politique, qui pensent que pour être populaire, il faut diaboliser le Rwanda et il faut dire aux Congolais qu'il y a un complot du Rwanda contre la République démocratique du Congo. Mais ces déclarations n'ont cité aucune source, n'ont donné aucune précision. Et j'ai même entendu qu'il y avait des populations qui étaient en train de s'implanter dans l'est de la République démocratique du Congo. Ils ne disent pas où, ils ne disent pas combien. Je dis tout simplement que c'est des propos irresponsables et infondés. Mais je ne crois pas que ces propos sont de nature à... compromettre les bonnes relations qui existent entre la République démocratique du Congo et le Rwanda, parce que ce sont des relations d'État à État. Et un politicien ou un homme d'église qui passe par ici, qui déclare ceci, un autre qui répète la même chose, ça, ce n'est pas de nature à compromettre les bonnes relations qui existent. Et ces questions-là, on les discute au niveau des États. Nous apprécions ce que la République démocratique du Congo a fait ces derniers mois à travers des opérations contre les groupes armés qui sévissaient dans l'est de la République démocratique du Congo. C'est bon pour le Congo, c'est bon pour toute la région, et c'est bon spécialement pour le Rwanda, parce que ces groupes armés, la plupart d'entre eux, mener des activités terroristes contre le Rwanda. Ils voulaient déstabiliser la région, mais surtout le Rwanda. Donc, nous notons cet aspect positif des relations entre les États. Sinon, les propos des politiciens qui n'ont aucune idéologie et qui ne rêvent qu'à déstabiliser la région, je pense qu'il y en a aujourd'hui, il y en aura demain. Et l'essentiel, c'est qu'ils ne peuvent pas, ils n'ont pas les moyens, ils n'ont aucun moyen pour compromettre les bonnes relations qui existent. Nous continuerons à démentir tout ce qu'ils disent, mais il n'y a aucun fondement. La stratégie de normalisation avec l'Ouganda, il y a déjà un cadre qui existe, il y a les accords de Rwanda qui doivent être mis en œuvre. Et nous apprécions le pas qui a été accompli par l'Ouganda en relâchant les 9 Rwandais qui étaient détenus là-bas ce matin. Il y en a d'autres. Nous espérons qu'ils vont aussi être relâchés. Et il y a d'autres éléments de l'accord qui doivent être aussi mis en œuvre. Il consiste surtout en la neutralisation des activités de certains groupes terroristes qui opéraient à partir de l'Ouganda avec l'intention de déstabiliser le Rwanda. Et de notre côté, nous sommes disposés à faire notre part de l'accord. Dès que nous pensons que les Rwandais sont en sécurité pour traverser de l'autre côté pour des affaires ou pour des raisons sociales, nous sommes disposés à émettre un avis pour leur dire maintenant il y a toutes les conditions sont réunies pour que vous puissiez passer de l'autre côté et le trafic, les personnes et les biens pourront circuler de façon normale entre les deux États. Donc nous apprécions le pas qui a été fait ce matin et nous sommes disposés à faire notre part de l'accord. Mais il y a d'autres parties de l'accord qui doivent aussi être mises en œuvre. Et nous tenons aussi à remercier les médiateurs, spécifiquement l'Angola et la République démocratique du Congo, qui nous ont permis d'abord de nous parler, d'avoir cet accord, et qui, nous espérons, continueront à nous accompagner pour la mise en œuvre qui a commencé, comme ils l'ont fait pour les deux réunions de suivi de l'accord des accords de Rwanda. Donc nous tenons à les remercier et puis aussi à compter sur leur accompagnement pour la mise en œuvre des autres composantes de l'accord.
ibibazo byabajijwe na Karine Jabo kimwe nari maze kukivugaho mu Gifaransa kuko cyari kimwe ni bivugwa na bari abanyapolitiki b'abanyekongo by'umwihariko witwa Muzito ndetse n'umu cardinal umwe witwa Mbongo bavuga ko hari gahunda yo guca mu Kongo ibice ko hari ndetse n'abaturage bava muri ibihugu byacu by'impera ku Rwanda bajye gutura muri mu gice cy'iburasirazuba bya Kongo navugaga mu kanya ko ni ibintu bivugwa n'abanyapolitiki n'abayobozi b'amadini ni ibintu bibabaje ubundi kuko ubundi bariya ni abantu b'abayobozi muri rusange bakiteguye ko ibyo bavuga bigomba kuba bifite icyo bishingiro gifatika ariko nta gihari navuga iyo babivuga barabivuga gusa ngo hari gahunda ntabwo bakubwira uyikora uwo ari wo hayikorera ntibakubwira abo baturage bavuga bashobora kuba bagenda kwituza hariya baribo naho batuye hariho n'iki ni ibintu bivugwa mu gihugu gusa ariko navugaga ko ari ibintu ntabwo ari ubwa mbere bene ibibazo bibaho hashyize igihe hariya abanyapolitiki bamwe muri Congo batekereza ko kugira ngo abaturage babo babemere ari uko bagomba kuvuga n'ab'u Rwanda bakarutuka bakababwira ko igihugu cyabo abanyarwanda benda kugitwara cyangwa se kugikataho ibice ni ibintu bimaze igihe ariko bidafite ishingiro bidafite ireme ariko niko babitekereza ntabwo ibingibi bavuga ari ibintu bishobora guhungabanya umubano hagati y'u Rwanda na Congo icyo dushima muri iyi minsi by'umwihariko ni umubano mwiza dufitanye ni umubano mwiza dufitanye muzi ko indege Rwanda yatangiye kujyayo ikorerayo kandi ikora neza muzi ko bamaze iminsi ibikorwa byo kurwanya ya mitwe yitwaza intwaro yakoraga muri Congo myinshi muri yo yari ifite gahunda zo guhungabanya u Rwanda benshi bararashwe abandi barafashwe boherezwa mu Rwanda kandi ni ibintu bigaragaza ko bizagira akamaro cyane ku mibanire y'ibihugu byombi ndetse no mu mikoranire n'ubutwererane n'urujya n'uruza rw'abantu kubiriya mitwe yabitwaje intwaro yaravanywe mu nzira ni ibintu bifite akamaro ibyo ni byo bintu bikomeye tugomba kureba mu birebana n'umubano wacu na kiriya gihugu Repubulika ya Demokarasi ya Congo naho abanyapolitiki cyangwa se biyitabo n'abandi b'abayobozi mu nzego zitandukanye niyo byaba ari amadini bavuga ibyo babonye biriya ntabwo bizabura kandi n'igihe kizerekana ko ntaho byari bishingiye ariko natwe n'abandi bose muzi ko n'ubundi turabanyomoza namwe mukwiye kubigiramo n'uruhare muzi neza ko ntakiriho nta gahunda nk'iyo ngishoboka no mu bihe tugeze mu gutekereza ko hari igihugu gishobora kugera kikomora igice kimwe ku kindi kikacyomekaho ni ibintu biruhije usibye ko nta na gahunda yabyo yigeze ibaho muri aka gace dukoreramo ibyo byose mu kurebana n'u Rwanda nta gahunda nk'iyo ngiyigeze ibaho ku birebana na ziriya mpunzi zavuye muri Libya twebwe twarazakiriye tuzishyiraho zishobora kubona ibyangombwa by'ibanze kugira ngo babashe kubaho kandi babeho mu mutekano ariko hari gahunda yindi y'ibindi bihugu bigenda byemera ko bizagenda bifatamo bamwe na bamwe iyo gahunda irakomeza ntabwo bazagendera rimwe ariko ntekereza ko nta n'abari batangira kugenda ariko hari ibihugu bimwe byagaragaje ko hari abo bizagenda bitwara ibyo nabyo birakubonyishije mu miryango mpuzamahanga n'ibyo bihugu byiteguye kubakira kuko buri cyose kiba kivuga turatwara bangahe bameze bate n'ibiki byose ibyo ngibyo nabyo birakurikiranwa mu kiganiro n'abanyamakuru minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Uganda yagize mu gitondo yavugaga kuri bari abanyarwanda 9 boherejwe barikuwe bakoherezwa mu Rwanda kandi bashyirwa mu bikorwa mugani ibijyanye n'ubutumwa iriya ntumwa President Museveni yari yoherereje mugenzi we
mujukuri ibyari muri ubwo butumwa byarananditswe na nowari wohereje ntumwa yarabyandikiye binyuze kuri Twitter bwari ubutumwa bujyanye no kureba uburyo ibibazo bimaze iminsi mu hagati y'u Rwanda na Uganda byarangira yaravuga ati rwose turashaka ko birangira turabyiteguye kandi twasanze no ku Rwanda rw'u Rwanda babyiteguye ko twarangiza ibi bibazo nibyo yongera ngo byatangiye gushyirwa mu bikorwa hari ko abantu 9 haracyari abandi bafunze turibwira ko nabo baza kurekurwa hanyuma n'ibindi bikubiye mu masezerano ya Rwanda nabyo bigashyirwa mu bikorwa nk'uko nari nabisobanuye mbere ubundi ubutumwa rero bwari ubwo bwari kuvuga ko Uganda yiteguye kurangiza ibi bibazo umubano w'u Rwanda na Uganda ugasubira mu buryo ibyerekeranye na Iran na Amerika ubundi icyo uko abanyamerika bakwiye abanyamerika ba mu mahanga muri rusange bakwiye kwitwara ni leta yabo ibibabwira twebwe tuzi ko mu Rwanda hari umutekano kuri bose ariko niba hari umwihariko abanyamerika bakwiye kuba bagira mu buryo bitwara cyangwa se bigengeseramo bashingiye ku bibazo biri hagati ya Amerika na Iran ayo mabwiriza bayahabwa na leta yabo ntabwo ari twebwe ntabwo tugira amabwiriza duha abanyamahanga bo mu gihugu kiniki ku buryo bwihariye ngo bagire ukwabo bitwara turibwira ko niba hari amabwiriza bafite bayahabwa na leta yabo baramutse banasabye ko hari icyo twabafasha ngo abantu babiye ariko kugeza uyu munsi ntakiriho murakoze turafata ibindi bibazo bitatu muri kiriya gice murakoze nyakubahwa minisita nitwa Pasco Buhura nkorera RBA ngira ngo ni inama nanone mukoze mu gihe twavuga ko turimo gusoza Vision 2020 twagira ngo turebe ese nubwo mu nzego zitandukanye u Rwanda rwagiye rutera intambwe yihariye ahanini tuzi ko diplomasi igira uruhare rukomeye mu bukungu n'imibereho y'igihugu muri rusange iyo musubije amaso inyuma muri iyi myaka 20 twavuga ko u Rwanda muri diplomasi ari uwuhe musaruro twakwishimira murakoze cyane murakoze nitwa Martin nkorera Museke mu minsi yashize itari n'iya kera imwe mu nzu zandika ibitabo zo mu Faransa La Rousse yasohoye inyandiko ipfobya jenoside yakorewe abatutsi bamwe barahaguruka bagaragaza ukuri bagaragaza ko bitari bikwiye ndetse bakwiye no gukosora ibuka nawe yavuze ko bakwiye gukosora ariko ubundi iki kibazo cyari gikwiye kugaragara kubonwa kuri inde ni iriya nzu ya La Rousse ku giti cyayo cyangwa se ni ku rwego rw'igihugu cy'u Bufaransa mu gihe twari tuzi ko ari intambwe iki gihugu kiri gutera mu kwemera uruhare rwacyo muri jenoside yakorewe abatutsi hanyuma banatubwire ku rwego rwa diplomasi kiriho gikorwa mu buryo bwo kugira ngo wende inyandiko zakosorwe munatubwire niba ni koko itanakosowe nda hari ikindi cyakorwa mu rwego mpuzamahanga cyangwa se rukurega iriya nzu murakoze cyanyuma minisitiri murakoze nyakubahwa minisitiri nitwa Jean Paul Kayitare nkorera imvanshya nagira ngo mbaze muri rusange imishinga y'ibihugu bihuriye mu muhora wa ruguru n'uwepfo kugeza ubu ngubu yabihagaze ite murakoze mu muhora wa ruguru n'uwepfo umuhora wa ruguru niwe uko iyo mishinga ihagaze Bonjour monsieur le ministre je m'appelle Anas Belhaj je suis correspondant de l'agence marocaine de presse ici à Kigali ma question c'est par rapport aux relations maroco-rwandaises En fait, depuis 2016, depuis la visite de son Excellence, le président Kagame à Rabat, et la visite de Sa Majesté le Roi à Kigali, au cours de la même année, plus d'une quarantaine d'accords bilatéraux ont été signés. Alors, comment évaluez-vous le partenariat entre les deux pays
Et quelles sont les perspectives de la coopération bilatérale? Merci. Comme je l'ai fait avant, je vais commencer par la question en français. Et c'est vrai, il y a une quarantaine d'accords qui ont été signés entre le Rwanda et le Maroc et qui ont été commencés à être mis en œuvre. Et d'ailleurs, ça tombe bien parce que le secrétaire d'État au ministère des Affaires étrangères va se rendre au Maroc la semaine prochaine pour faire une évaluation de la mise en œuvre de ces différents accords. Il y en a qui, pour lesquels la mise en œuvre est bien avancée. Il y en a d'autres pour lesquels on accuse de petit retard, ce qui est tout à fait normal. Et donc l'évaluation va être faite et ça sera une occasion de prendre des mesures pour une mise en œuvre rapide et complète des accords qui ont été déjà signés. Donc le partenaire se porte très bien, et la perspective est excellente. Nous, à l'occasion de la visite du secrétaire d'État, il s'agira non pas seulement de voir les accords qui ont été signés, mais aussi d'explorer d'autres secteurs pour lesquels les partenariats sont possibles. Donc c'est une coopération qui est dynamique. Nous sommes satisfaits de ce partenariat et nous sommes disposés à le prendre à un autre niveau. Donc ça va, on va faire une évaluation et on va fixer de nouveaux objectifs et explorer éventuellement d'autres secteurs de partenariat entre le Rwanda et le Maroc. Umusaruro w'ububanyi n'amahanga mu birebana n'icyerekezo 2020 rwose ni umusaruro ushimishije cyane. Kuko urebye n'igihe nk'umwaka w'2000 igihe iki cyerekezo cyemezwaga ko tugiye kukigenderaho, urebye byonyine n'umubare w'ibihugu twari dufitemo abaduhagarariye za ambasade, hafunguwe ambasade nyinshi hagati y'icyo gihe n'ubu ngubu, ndetse hari n'ibindi bihugu byafunguye za ambasade hano mu Rwanda. No mu gitondo twabonanye n'abahagarariye ibihugu n'imiryango mpuzamahanga mu Rwanda, tunakira abari baje mu nama yacu bwa mbere, barimo uhagarariye Qatar, barimo uhagarariye Zimbabwe. Rero umubano w'u Rwanda n'ibintu bihugu wagiye utera imbere umunsi ku wundi. Muri za ambasade zafunguwe vuba aha ngaha, muri koko twafunguye ambasade Accra muri Ghana ejo bundi, hari izindi zagiye zifungurwa nyuma za Katari, za United Arab Emirates, ntabwo nazirondura zose, ariko umubare wazo wagiye wiyongera uko umwaka utashye. Uko twafunguraga za ambasade mu mahanga, ni nako ibihugu by'amahanga nabyo byagiye bifungura za ambasade hano. Kandi umubano wacu n'amahanga unagaragarira muri ibikorwa bitandukanye twakira buri mwaka. Inama zibera aha ngaha zitumirwa mu Rwanda rukabigiramo uruhare. Ibihugu bitandukanye umukuru w'igihugu asura by'umwihariko, ariko n'umubare w'ibihugu biba bishaka ko bisura ni byinshi cyane. Rero ibyo dukora byose n'ubutwererane bwose bwubakira ku mubano mwiza dufitanye n'amahanga. Umusaruro ku birebana n'umubanyi n'amahanga ushingiye kuri cyerekezo 2020 byo tubishobora no kubigira umwihariko tukabyerekana mu buryo bw'imibare, ariko umusaruro ni mwiza cyane, kuko iyo bitaba ibyo n'ibyo tuvuga byagezweho byose ntibyari gushoboka. Nanone mu buryo bw'ububanyi n'amahanga ibibazo ntibibura, no mu kanya twabivugaga, ariko icyiza ni uko umurongo wacu nk'igihugu ni uko tubana neza n'ibihugu byose, tukubaka n'ubutwererane. Iyo habonetse bene biriya bibazo, tuba twiteguye kugira ngo dufatanye tubishakire ibisubizo mu nyungu z'ibihugu, harimo n'icyacu n'ibyo bindi, ariko tugamije cyane cyane kugira umubano mwiza utuma habaho n'ubuhahirane, hakabaho ibikorwa by'iterambere. Ibyo byose
byakozwe ibyo tuvuga byaba mu bukungu byaba mu biro myiza y'abaturage ntabwo byari gushoboka atabayeho umuntu mwiza n'ibindi bihugu kuko hari ibihugu bidufasha dufatanye mu buryo bw'iterambere ari mu buryo bw'ubutwererane ari havi inguzanyo hirya no hino kugira ngo tubashe gushyira mu bikorwa imishinga itandukanye ibyo byose babyubakiye ku mubano mwiza igihugu cyacu gifitanye n'ibyo bihugu umusaruro rero navuga ko ari mwiza cyane ibyerekeye byatangajwe na Larousse twabishyira kuri Larousse ntabwo twabishyira ku gihugu cy'Ubufaransa kuko umurongo w'igihugu cy'Ubufaransa turawuzi mu birebana na jenoside yakorewe abatutsi ngira ngo muzi ko vuba aha ngaha ari nabwo igihugu cy'Ubufaransa cyemeje ko itariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 buri mwaka buzajya bwifatanya n'isi kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe 1994 ibyo rero niwo murongo tuzi wa leta w'Ubufaransa nka leta ibyatangajwe na Larousse ni ifite uburyo bwayo ntabwo twabyitirira leta y'Ubufaransa ubundi rero ngira ngo iyo banditse ibintu nka biriya abantu bakababwira bati mwakoze amakosa mwahizemo izo twiteguye ko bizakosorwa biramutse bigaragaye ko ari ikibazo cy'imyumvire cyangwa se cy'ingengabitekerezo uku nguko Larousse bibona ubwo hatekerezwa ubundi buryo ariko kugeza umwe turibwira ko ari ukwibeshya byabayeho tukaba twiteguye ko twiteze ko bizakosorwa byabibaye na byiza banabikosora bakabisabira n'imbabazi ariko ntabwo twatangira gutekereza ikindi cyakorwa bitaragaragara ko nta bushake buhari bwo gukosora ibyanditswe imishinga ya muhora wa ruguru no hepfo kugira ngo ubundi twakunda gukore twajyaga twumvaga umuhora wa ruguru Northern Corridor na Central Corridor nibyo dukunda gukoresha muhora wo hagati nibyo dukunze gukoresha uwepfo nawo ugomba kuba uriho ariko ntabwo uraho tezwe imbere cyane ku byo tuvuga mu byerekeye n'ubukungu bwacu ku byerekeye n'umuhora wa ruguru ngira ngo muzi ko hari imishinga itandukanye twari twaratangiye kuganira no gushyira mu bikorwa yabaye nk'idindira bishingiye ku mibanire n'ibihugu byacu n'inyungu zitandukanye ibihugu bimwe byagiye bigira bikadindiza imishinga imwe n'imwe ariko turibwira ko uko umubano w'ibihugu uzasubirana n'iyo mishinga nayo izongera ikagaruka ku murongo yose ntabwo yapfuye hari imishinga igiye ishyirwa mu bikorwa nk'iby'amashanyarazi ariko nabaho imishinga ya gari ya moshi yadindiye ibyo ngibyo ni ku byagenze mu biriya n'umuhora wa ruguru ariko uriya muhora wo hagati Central Corridor byakomeje kugenda neza byose ibyerekeranye gutegura ibirebana na gari ya moshi iba muri Tanzania ikaza mu Rwanda byarakomeje inyigo zirakorwa ngira ngo ngubu twari ku cyiciro cyo gushaka amafaranga yo gushyira mu bikorwa uwo mushinga gari ya moshi kubakwa byo bimeze neza kuko n'umubano hagati y'u Rwanda na Tanzania ukomeje kuba mwiza utera imbere ubucuruzi bwinshi niho bukorerwa n'icyambu cya Dar es Salaam kirakoreshwa cyane aho ngaho navuga ko uko bimeze neza kandi ibyari biteganyijwe byose byagiye bikorwa ibindi biracyakurikiranwa kugira ngo bishyirwe mu bikorwa tukaba twizera ko uko umubano wacu na Uganda ndetse n'ibindi bihugu byose byo mu muhora wa ruguru uko bizagenda bijya ku murongo n'iyo mishinga yindi yaba yaradindiye twazaboneraho kongera kuyibyutsa kugira ngo zikomereze aho yari igejeje murakoze icyiciro kibanziriza cya nyuma Thank you, Honorable Minister. My name is Edmund Kajira. I work for Kigali Today and Katie Press. Minister, you mentioned that next month there will be a meeting of EACs, that the heads of state summit. And what's the promise that it will take place considering the situation in the region and the relations between the partner states? Thank you. Grande.
Urakoze nyakubahwa minisitiri nitwa Silvanus Karemera nkorera RBA. Mfite utubazo tubiri. Hashize igihe ikibazo cya viza hagati y'Abanyarwanda bajya South Africa kisa nk'aho kimaze igihe. Ndibuka mu 2018 mu ntangiriro zawo Perezida Ramaphosa ari i Kigali yavuze ko ari ikibazo gisa nk'aho kitariho. Ariko ubu ngubu ari muri manda ya kabiri. Ikibazo gisa nk'itarakemuka cyaba kigeze henda mu gihe cy'umutubwiraho. Ikindi kiriya gihugu cya Afurika y'Epfo kimaze gusohora cyangwa se gushyira ahagaragara itegeko rivuza abantu bagihungiyemo guhungabanya cyangwa se gukora ibikorwa bya politiki bihungabanya ibihugu bakomotsemo. Kandi tuzi neza yuko kiriya gihugu gicumbikiye bamwe mu bayobozi b'imitwe y'iterabwoba igerageza guhungabanya u Rwanda. Nyuma y'isohoka ry'iryo tegeko kujya kwa minisita mwebwe murabivugaho iki nka leta? Murakoze. Murakoze. Nitwa Mike Urinzonimana, ndi umunyamakuru wa Express News. Umwaka ushize habaye Rwanda Day mu gihugu cy'Ubudage. Hari n'izindi zagiye zibaho mu myaka yagiye itandukana mu migabane itandukanye. Iyo uganiriye n'Abanyarwanda baba ku mugabane wa Afurika bakubwira ko nabo banyotewe na Rwanda Day muri Afurika. Hari icyo mwamaraho amatsiko? On the ESC summit, which is scheduled to take place in sometime during this first quarter of 2020, we have no doubt that the summit will take place, because when the November 2019 summit was postponed, it was not because there were issues between partner states. It was because one partner state had requested that the summit be postponed. But it was not due to any kind of misunderstandings between member states. So there is no doubt that the summit will take place, and you should not be concerned about that summit not taking place. Visa za South Africa ni ibibazo byagiye biganirwaho, ariko umubano hagati y'u Rwanda na South Africa wagiye utera imbere. Muzi ko ubungubu South Africa yashyizeho undi wihagarariye mu Rwanda, ndetse ngo n'abadiplomate bandi, kandi kiriya kibazo cyakomeje kuganirwaho. Twibwira ko mu gihe cya vuba kizabonerwa umwanzuro. Nta cyasubiye inyuma, nta n'icyananiranye. Ubwo igihe nikigera twibwira ko atari kera kiriya kibazo kizakemuka. Icyemezo cy'uko nta mpunzi zahungiye South Africa zizajya zemera gukorerwa ibikorwa bya politiki ni icyemezo cyiza, ahubwo cyaratinze. Ubundi ntabwo impunzi zihungira ahantu zigakorerayo na politiki, ubundi ntabwo byari bikwiye kuba bikorwa, by'umwihariko ibikorwa bigamije guhungabanya umutekano w'ibihugu izo mpunzi ziba zikomokamo. Ubundi ariko byari bikwiye kuba bimeze. Ariko ubundi kuba South Africa yarafashe kiriya cyemezo ni byiza ku Rwanda, kubera bamwe mu bahungiye kuko hari mu bikorwa bitari n'ibya politiki gusa, ahubwo harimo n'ibikorwa byo guhunganya umutekano w'aka karere, by'umwihariko ku Rwanda harimo n'ibikorwa by'iterabwoba byagiye bikorwa n'udutsiko tw'abantu bayobowe na bamwe muri abo ngabo b'Abanyarwanda bahungiye South Africa. Kuri twebwe rero ni icyemezo cyiza, cyaratinze ariko kiziye, turagishima. Rwanda Day mu Rwanda nako muri Afurika mu Rwanda ho ntabwo tuyikeneye, tuzihoramo. Rwanda Day zirategurwa zikajya hirya no hino, ndetse na Rwanda Day yigeze gutegurwa ko yabera Dakar, hanyuma ku mpamvu zinyuranye yigizwayo. Ubwo nabyo tuzabitegura, hari igihe hazaba Rwanda Day mu gihugu kimwe cya Afurika tuzaba twumvikanyeho. Nashaka kugaruka gato kuri biriya by'impunzi zaturutse muri Libya n'ibihugu byiteguye kuzakira.
igihugu cya Norway cyavuze ko gishobora cyiteguye kwakira abageze kuri 500 kandi na Sweden mu kwezi gushize mu kwezi kwa Ukuboza 2019 yakiriye 7 bamaze kugenda abandi baracyategereje ariko Norway yemeye ko ishobora gutwaramo 500 Minisita mutwemere twafata icyiciro cya nyuma kibazo bitatu imbere kuri no ruhande hanyuma tu Murakoze nyakuba minisita nitwa Tito dusabirimo nkora Flash FM mwabigarutseho twabanye imbaraga zidasanzwe z'ibikorwa bya gisirikare byo kurwanya imitwe yitwara gisirikare muri Kongo turibaze niba nta ruhari ruziguye cyangwa rutaziguye u Rwanda rwagize muri ibyo bikorwa bya gisirikare murakoze nitwa mwambutsa nkorera BBC mumbabare ndagaruka gatoya kuri barabanyarwanda ba Rwanda na Uganda mwavuze ngo hari igihe kizagera mufate icyemezo cyo kubwira abanyarwanda ko bashobora gusubira muri Uganda ni ryari Uganda izabanza ikemura ibibazo byayo byose itera u Rwanda cyangwa se hari ibyo izakemura namwe mufate umwanzuro Murakoze minisita nitwa Edite Nibakwe nkorera RFI Kiswahili ikibazo cyanjye murasa nkaho mwari mugiye kugisubiza ariko hari akantu numvise nifuzaga gusobanukirwa ni ku bijyanye n'ibihugu by'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ibibazo by'u Rwanda n'Ubugande ndetse n'u Burundi ni ibihugu bitatu n'ubundi mu bihugu bitatu bigize uyu muryango biba bisigaye n'ibihugu bitandatu kuba harabayeho ibibazo hagati y'u Rwanda n'Ubugande ndetse n'u Rwanda n'u Burundi byaba byarahungabanyije ibijyanye n'ubukungu bw'uyu muryango ku kigero kingana gute murakoze dufate ikibazo cya nyuma kandi imbere Thank you my name is Collins Mwai I write for the New Times Daily I have a follow up question on CHOGM that is scheduled to take place in June this year so far what did you say is a state of readiness and what is not ready specifically what aspects are we likely to see either infrastructure or otherwise change in the coming months and what's the government's expectations on the impact of CHOGM on the economy either monetary or otherwise thank you Nakoze minisita mwasubiza ibibazo Yes, CHOGM will take place in June 2020 and we are preparing for it. We have various committees working on various components including infrastructure, including the content, including protocol, including accommodation. So we have committees working on those various aspects. And we have still 6 months to go, and we think we'll be ready by that time or before that time. And CHOGM will definitely have a positive impact on our economy. When you bring in such a big number of visitors, there is an impact, even starting with the accommodation sector, the hotels which you are going to receive all these visitors, including the transport sector. All these visitors, we need to go around and to pay for taxis and buses. So there will be a positive impact on our economy, definitely. But beyond that, we expect also Rwanda to benefit from the substance of the conference itself when it comes to the issues which should be discussed about the themes which should be discussed including the youth including trade including environment and climate change and many others we are going to give our contribution to the discussions but we also expect that the decisions which should be taken by the conference and which should be implemented by
member states, including Rwanda, will have a long-term impact on our economies and on our, the well-being of our populations. So we are preparing for Chugam. We have put in place various mechanisms to get ready on these various aspects, and we expect positive impact economically and on the long for the long term, according to the outcome of the conference outcomes, which are related to various topics which will be discussed. And such a conference is also an opportunity for businesses to connect and eventually sign some deals, and we expect that to happen as well. Flash FM, ibikorwa bya gisirikare bikorwa mu burasirazuba bwa Congo bikorwa n'ingabo za Congo. Ngira ngo uruhare rwacu twebwe ni ukwakira baba bafashwe cyangwa se imiryango ikomoka kuri abo ngabo baba bari muri ibyo bikorwa by'iriya mitwe yitwara gisirikare, ariko birakorwa n'ingabo za Congo na zifite ubushobozi buhagije kandi zagaragaje ko zibishoboye dukurikije ibyo zamaze kugeraho. Nta ruhare rw'u Rwanda mu birebana n'ibikorwa bya gisirikare ruhari. Ku birebana n'u Rwanda na Uganda, nongere mbisubiremo, twagiriye inama Abanyarwanda ko bagabanya ingendo zabo muri Uganda kubera umutekano muke wabo wari ushingiye ku bikorwa byo kubafata, kubafunga, kubakorera ibikorwa by'iyicarubozo n'ibindi. Uyu munsi twatangiye kubona ibimenyetso ko Uganda yiteguye kuba yahagarika ibyo bikorwa, ndetse n'abari bafunze yatangiye kubarekura. Tubizera ko bizakomeza. Icyo gihe rero niba bikomeje, icyatumye hatangwa izo nama kikavaho, rwose twiteguye kongera kubwira Abanyarwanda ko nta kibazo kiriho, ko noneho bashobora kujya muri Uganda mu mudendezo, ko nta mpungenge ziriho ku buzima bwabo. Ni ryari? Bizaturuka ku bikorwa bigiye gukurikira biriya byakozwe uyu munsi byo kurekura abari 9, kuko hari abandi benshi bagifunze. Nibufungurwa bose tuzakomeza kuganira, natwe tuzatubibona, tuzakora ibitureba, cyane cyane ibijyanye no kubwira Abanyarwanda ko noneho mu mutekano wabo nta kibazo uteye, ko bashobora kujya muri Uganda mu mudendezo, ko ubucuruzi bushobora gukorwa, ko ibicuruzwa bikagenda bikanaza, ariko kandi n'abantu ubwabo mu byo bikorwa bakaba babikora twizeye ko nta ngorane bari bubigiremo. Tuzabikora, ariko ryari? Bizaturuka ku bigiye gukurikira kiriya gikorwa cyatangiye uyu munsi, twibwira ko cyatangiye kugeza gukomeza. Umuryango wa East African Community, ibihugu ugizwe n'ibihugu birenze bitatu. Ibihugu bigize umuryango nk'uyu nguyu, hari igihe kizajya kibaho wenda habeho ibibazo birashoboka. Umwe mwavuze Rwanda, Uganda, Burundi, ariko ubundi umuryango ubundi icyo uberaho ni no kugira ngo ibihugu bikorane, birebe uburyo byakubaka imikoranire, ubukungu butere imbere n'ibindi. Muri iyo nzira hari igihe bibaho ko abantu bagira n'ibyo batumvikanaho nk'ibijyanye n'ubucuruzi. Ntabwo navuga ibibazo byabayeho hagati y'ibindi bihugu bitari ibingibi mwavuze, ariko bishingiye ku bucuruzi rimwe na rimwe bikabaho, ariko uriya muryango ukaba urwego rwo kubiganiramo kugira ngo bibe byakemuka. Hari nk'ibibazo by'u Rwanda na Uganda mwagiye munabisoma, aho na Uganda yavugaga ko bahombye amafaranga menshi ashingiye ku bucuruzi bwadindiye hagati y'ibihugu byombi. Iyo ni ingaruka imwe y'ibirebana n'ubukungu. Ingaruka rero zabayeho niba nta bucuruzi, nta rujya n'uruza rw'abantu cyangwa se rw'ibintu hagati y'u Rwanda n'u Burundi, birumvikana ko bigira ingaruka ku bukungu bw'igihugu kimwe cyangwa ikindi, cyangwa se hombi zikaba zabaho ariko mu buryo butandukanye.
ntabwo rero bavuga ko umuryango ubwawo nka East African Community waba waradindiye mu bukungu kubera bene ibibazo kuko ibi byabayeho muri iki gihe ariko nta nubwo ari byo byonyine kandi birashoboka ko n'imbere tuzajya duhura n'ibindi ariko umuryango icyo ubereyeho ni ugukemura bene ibyo bibazo mu gihe byabonetse ariko ubundi twari kwiye kutaboneka kuko ikiba gikwiye gukorwa ahubwo ni ugushyira imbere ibikorwa byose bigamije kuvanaho imbogamizi mu birebana n'ubucuruzi n'urujya n'uruza rw'abantu n'ubukungu n'ibindi kandi hari intambwe yari yaratewe ibigiye byabayeho muri iyi minsi navuga ko hari ibintu byagombye kuba byitezwe ko byabaho rimwe na rimwe mu mibereho y'ibihugu no mu mibanire yabyo byanze bikunze bigira ingaruka kuko mu gihe abantu bari mu makimbirane nk'ariya ubundi hari byinshi biba byaradindiye bidindira kandi byashoboraga kuba byarakozwe bikagirira n'akamaro ku baturage b'ibi bihugu mwahoze muvuga umuhora wa ruguru imishinga iri mu muhora wa ruguru iza kuba yarashyizwe mu bikorwa ubungubu ngira ngo ubukungu bwacu buba bwarateye imbere rimwe na rimwe igihe turebe igihombo ukakireba ugereranyije n'ibyo wari usanzwe ubona ariko ntukirebe mu byo washoboraga kuba wabona iyo uza kuba warakoze ibikorwa ibi n'ibi aho tugomba kureba rero ni ukunareba atari ukuvuga gusa ngo ibyari bisanzwe ahubwo ni ukureba amahirwe tuba dufite yo kugira ibindi dukora kugira ngo ubukungu bwacu bukomeze butere imbere byanze bikunze rero ibihugu bidakorana neza bitabanye neza yo ku mipaka nta rujya n'uruza rw'ibintu n'iki ibihugu ubukungu buradindira bushobora gusubira inyuma bushobora kudindira aho bwari buri ariko igikomeye ni uko haba habuze no gufata amahirwe kugira ngo noneho dukorane bwa bukungu tubuteze imbere mu buryo bw'imibare ntabwo nababwira ngo ibi bibazo byahombeje ubukungu ku buryo bungana gutya ariko birumvikana ko ubukungu buba bwadindiye iyo ibihugu bitakoranye neza ibyo aribyo byose haba hari amahirwe aba atakoreshejwe neza kugira ngo bwa bukungu dukomeze tubuteze imbere ngira ngo ibibazo byari ibyo twafata ibindi bitatu bya nyuma wenda niba bikiriho dufate hano imbere Honorable Minister, you mentioned that government only advised citizens not to travel to Uganda because of the I'm Moses Gahiji from the East African. Yeah, you mentioned that government only advised citizens not to travel to Uganda because of the imminent danger on the other side. But it looks like this applied only to the road travelers because we've seen people use air transport to go to Uganda and back, especially in the previous festive season. So isn't this a contradiction? And what does this mean? Does this mean that the trouble is only facing the road travelers or all Ugandans going to Uganda? Thank you. Do you know how many have traveled by air to go to Uganda? I don't know many, but I know some who have traveled. Yes, I know some as well because officials from the government of Rwanda used to travel there for meetings and conferences and for those bilateral used to have. But that's it. We have issued a travel advisory for Rwanda to be cautious because the security was not assured on the other side. But we have not prevented everyone not to cross to Uganda because we used to go there as senior officials as well. Or officials of government used to travel there. Nitwa Simeon Muhumuza, nkorera One Nation Radio. Muri iyi minsi isoza umwaka umukuru w'igihugu cy'u Burundi Pierre Nkurunziza yavuze ko u Rwanda rwabangamiye umutekano warwo anavuga ko ari ingabo z'u Rwanda ariko nk'u Rwanda nta byinshi mwabitangajeho ariko nanone ubwo icyo ngarukaho kibanze ese nk'uko wenda ngo turi mu nzira mwabivuze y'Ubugande kuganira kugira ngo murebe uburyo umubano wagaruka ariko se ku Burundi haba hari ibiganiro wenda byatangiye se hari ibiteganywa gutangira kugira ngo wenda umubano nawo wabo no gutaramira nk'Ubugande ariko wongere umere neza murakoze dufate cya nyuma hariya
Merci. Je m'appelle André Gakwaya et je représente le Rwanda News Agency qui a aussi son journal Grand Lac Hebdo. Monsieur le ministre, je pense que le Rwanda est concerné par le continent africain, surtout que notre président a été président de l'Union africaine en exercice, et que même quand il y a des problèmes sérieux qui concernent le continent, généralement, on invite le président en exercice actuel, et le précédent aussi est toujours concerné. Et notre président est actuellement c'est Sisi d'Égypte, mais il est successeur du président Kagame. Donc le président Kagame est directement impliqué sérieusement dans les problèmes du continent. Or, 2020, c'est l'année de faire taire les armes sur le continent. C'est le thème retenu par l'Union africaine. Mais pour certains observateurs, il y en a qui disent que cette année a accusé un bilan négatif en matière pour ce qui concerne le Conseil paix et sécurité sur le continent. Surtout que les conflits qui devaient être réglés restent toujours en place, restent toujours là, n'ont pas encore connu une solution définitive. Voyez-vous ce qui se passe en Somalie, Soudan, il y a toujours une stagnation, Darfour, Mali, Boko Haram, et maintenant surtout avec la Libye, nous sommes face à un conflit qui s'internationalise. La Turquie a envoyé son armée en Libye pour défendre le gouvernement en place, pendant que l'Égypte n'apprécie pas la présence, et pendant que l'Égypte qui soutient Haftar n'apprécie pas cet envoi. Alors, faire taire les armes pour l'Afrique, ça risque d'être un grand défi, un grand problème à régler, surtout que les problèmes s'intensifient, les problèmes d'insécurité, d'expansion, des tensions, l'échec face à, je ne dirais pas d'échec face à Boko Haram. Alors tout cela, monsieur le ministre, vous êtes chargé des affaires étrangères, de la coopération. Quel regard portez-vous sur cette situation? Je vous remercie. Faire taire les armes en 2020. Alors, nous sommes au début de 2020, hein, on ne peut pas encore faire le bilan et conclure. Mais je suis d'accord avec vous qu'il reste des grands défis à relever en matière de paix et sécurité en Afrique. Vous avez cité la situation en Libye, on peut se référer aussi à la situation au Sahel. La situation qui est très liée à la situation en Libye. Nous pouvons citer la situation au Sud-Soudan où le processus de paix ne se matérialise pas encore. Mais faire taire les armes en 2020, ça reste un objectif, ça reste un idéal. Il y a des mécanismes qui ont été mis en place pour y arriver dans le Conseil paix et sécurité de l'Union africaine. Nous allons donner notre contribution comme pays à la recherche des solutions durables pour ces conflits existants, mais surtout œuvrer pour prévenir tout conflit potentiel. Mais faire taire les armes en 2020, ça reste un idéal, ça reste un objectif. Nous devons travailler pour y arriver. Et moi, je ne suis pas défaitiste, je ne suis pas pessimiste. Il y a toujours moyen. Pour tous ces conflits dont on parle, il y a des cadres qui ont été mis en place. Maintenant, il s'agit de opérationnaliser ces cadres-là et de s'appliquer comme Union africaine et de trouver des solutions durables pour ces conflits. Donc, à mon avis, il y a toujours des conflits, mais il est toujours possible d'avoir des solutions pour ces conflits
d'ici la fin 2020. Nous devons y travailler, nous devons y croire. Si on n'y croit pas, on n'arrivera même pas à résoudre la moitié de ces problèmes. Il est possible que d'ici fin 2020, il est possible que l'un ou l'autre conflit ait été résolu, qu'il y en ait un autre qui est toujours, qui n'est pas encore résolu. Mais il est bon quand même de se fixer des objectifs, d'avoir un idéal comme celui-là, et de travailler, de mettre en place les mécanismes qui nous permettent d'y arriver, sinon d'atteindre un certain nombre d'objectifs par rapport à l'objectif global de ramener la paix sur le continent africain. Je président, nous disais à vous dire, on a quatre ou trois, mais on a vu vous dire, on a vu vous dire quand il n'a pas le gamin, il est tout bifuga. Na ruhare u Rwanda rufite mu mutekano muke w'igihugu cy'u Burundi. Ntabwo nta bikorwa byiza bituruka mu Rwanda bigamije guhunganya umutekano w'u Burundi nabivuze. Ibyerekeye kuba twaganira rwose intego yacu ni ukubana neza n'ibihugu byose amahoro kandi tukagira hirya y'amahoro tukubaka n'ubutwererane bugamije iterambere ry'ibihugu byacu ndetse n'iby'abaturage babigize. Ubundi rero nta kuganira wenyine, twebwe nta gihe na rimwe tujye dufunga ngo tuvuge ko tudashaka kuganira n'u Burundi, ariko igihe nabo bazaba biteguye rwose twebwe nta kibazo byadutera. Gusa ukurikije ibyagiye bivugwa, ibirego byagiye bitangwa mu myaka yashize, imyigaragambyo yagiye ikorwa, ibitutsi bagiye badutuka, ibirego bagiye baturega bidafite ibimenyetso, bidafite ishingiro, mu kuva mu mwaka w'2015 byagaragaraga ko nta cyashingirwa kugira ngo tuganire, ariko twebwe turiteguye igihe bazabishakira twebwe twaganira kuri ibyo bibazo byose bikabonerwa mu murongo wo kubikemura. Hari ikibazo cyongeye kubazwa kuri Travel Advisory, nahise ngisubiza cyo nakirangije, nari ngize ngo nari nkibonye ngira ngo ntabwo nakivuzeho. Murakoze nyakubahwa Minisitiri. Dushoje rero iki kiganiro n'abanyamakuru, turashimiye umwanya mwabageneye kandi turashimiye n'abanyamakuru bitabiriye ubutumire bwacu. Murakoze, mugire umunsi mwiza. Nanjye nagira ngo nongere mbashimire ko mwitabiriye kandi mbabwire ko tuzongera, hanyuma nongere mbararikire ibikorwa bitandukanye bizabera mu Rwanda, muzabyitabire kandi mudufashe no kubitangaza. Murakoze. Welcome to The Square, a show that brings you the very best in debates and conversations on current issues in Rwanda and beyond. Coming soon, tune in to Rwanda Television every Wednesday at 9 p.m. for the latest edition of The Square.